Mu mateka y'isi ubusambanyi bushingiye ku kwishyurwa cyangwa ibyo benshi bita uburaya si ibintu bishya. Ni ibikorwa byabayeho kuva mu bihe bya kera, aho abantu bamwe batangaga amafaranga, ibiribwa cyangwa ibindi bintu by'agaciro kugira ngo bakore imibonano mpuzabitsina. Iyo abantu bavuga ku buraya, akenshi batekereza ko ari ikibazo cyangwa umuco wavutse mu bihe bya vuba. Nyamara iyo dusubiye inyuma mu mateka y'isi, dusanga ibikorwa bifitanye isano n'uburaya byarabayeho kuva mu bihe bya kera cyane mu mico n'imiryango itandukanye y'abatuye isi. Abashakashatsi mu by'amateka y'imibereho y'abantu bagaragaza ko ibimenyetso bya mbere by'ibi bikorwa byagaragaye mu bice by'isi byari byarateye imbere mu bucuruzi, mu buyobozi ndetse no mu mico. By'umwihariko, amateka nk'aya y'uburaya yibandaga mu duce nka Mesopotamia, muri Egypte ndetse no mu Bugiriki, aho abantu bari baratangiye kubaka imijyi minini, guteza imbere ubucuruzi ndetse no gushyiraho uburyo butandukanye bwo kubaho. Muri ibyo bihe bya kera, imibereho yari itandukanye cyane n'iyo tuzi uyu munsi. Hari ibikorwa byinshi byafatwaga nk'ibisanzwe muri sosiyete, nyamara muri iki gihe bikaba bishobora kurebwa mu bundi buryo. Mu duce tumwe na tumwe, ibikorwa bifitanye isano n'uburaya byajyanwaga n'indi mihango y'idini cyangwa se imyizerere y'icyo gihe, mu gihe ahandi byafatwaga nk'igikorwa cy'ubucuruzi cyinjizaga amafaranga nk'ibindi bikorwa. Imijyi minini y'ubucuruzi yahuriragamo abantu baturutse imihanda yose y'isi, aho abacuruzi, abagenzi, abasirikare, abanyepolitike ndetse n'abanyabukorikori bahuriraga muri iyo mijyi bakamaramo igihe kinini. Urujya n'uruza rw'abo bantu rwatumaga havuka serivisi zitandukanye zabaga zaragenewe kubafasha mu mibereho yabo ya buri munsi, kandi muri izo serivisi harimo n'ibikorwa bifitanye isano n'uburaya. Uko ubucuruzi bwagendaga bwaguka hagati y'ibihugu bitandukanye, ni nako n'ibi bikorwa byakomezaga gukwirakwira mu bindi bice by'isi. Imihanda minini y'ubucuruzi yahuzaga imigabane n'ibihugu bitandukanye yabaye inzira yo gukwirakwiza ibicuruzwa, indimi, imico ndetse n'imigenzo itandukanye y'imibereho. Mu bihe byakurikiyeho, cyane cyane igihe ibihugu byatangiraga kubaka ubwami n'ingoma zikomeye, intambara nazo zagize uruhare mu gukwirakwiza ibi bikorwa by'uburaya. Ingabo zabaga zimaze amezi menshi cyane cyangwa imyaka ziri kure y'imiryango yazo, zikambika mu bice bitandukanye by'isi. Kubera iyo mpamvu, ahakikije inkambi z'ingabo wasangaga hakunze kuvuka ibikorwa byinshi by'ubucuruzi, birimo amaresitora yo muri icyo gihe, amasoko ndetse n'ibikorwa bifitanye isano n'uburaya. Mu Burayi bwa hambere, cyane cyane mu gihe cy'ingoma z'abami, ibikorwa by'uburaya byakunze kugaragara cyane hafi y'ahantu habaga urujya n'uruza rw'abantu benshi. Ahantu nk'ibyambu byakiraga amato aturutse mu bihugu bya kure ndetse no ku masoko akomeye y'ubucuruzi. Abagenzi bamaraga ibyumweru cyangwa amezi mu ngendo ndende, abacuruzi baturutse kure ndetse n'abasirikare babaga bari mu ngendo z'intambara ni bamwe mu bantu bakunze kuvugwa nk'abantu bagiraga uruhare mu kwiyongera kw'imibonano mpuzabitsina ishingiye ku kwishyurwa, icyo twese tuzi nk'uburaya, kubera ko habaga hahurira abantu benshi bafite imico, indimi n'imibereho bitandukanye. Imijyi y'ubucuruzi yahindutse ibigo bikomeye by'imikoranire y'abantu mu buryo bwinshi, hiyongeyemo n'uburaya. Icyakora, uko imyaka yagiye ishira, uburyo sosiyete zarebaga uburaya bwagiye buhinduka. Mu bihugu bimwe byafatwaga nk'igikorwa gisanzwe kandi cyemewe, mu gihe ahandi cyafatwaga nk'ikintu kigomba kugenzurwa cyangwa kikabuzwa. Ibi byaterwaga n'impamvu zitandukanye zirimo imyemerere y'amadini, amategeko y'ibihugu, indangagaciro z'imiryango ndetse n'imyumvire y'abaturage. Ariko si uburaya muri iki gihe cya none buhagaze gute? Mu gihe isi ikomeje gutera imbere mu ikoranabuhanga no mu buryo bw'itumanaho, hari n'ibibazo bimwe na bimwe byagiye bifata indi ntera ndetse bikabona uburyo bushya bwo gukorwa. Muri ibyo harimo n'uburaya. Uburaya bwakorwaga mu buryo bwa kera, ubu bwarahindutse cyane uburyo bukorwa ndetse no mu buryo bugaragaramo muri iki gihe. Mu bihe byashize abantu benshi bakoraga ubucuruzi babukorera ahantu hagaragara nko ku mihanda, ahakorerwa ubucuruzi cyangwa se mu mijyi minini. Uyu munsi ariko ikoranabuhanga ryahinduye byinshi. Internet, telefone zigezweho ndetse n'imbuga nkoranyambaga byatumye hari abantu babukora mu buryo bw'ibanga kurushaho, aho babukora bakoresheje uburyo bw'ikoranabuhanga mu gushaka abakiriya cyangwa se mu guhura n'abantu batigeze bahura imbona nkubone na mbere. Abasesenguzi b'imibereho y'abantu bavuga ko ikoranabuhanga ubwaryo atari ryo ritera ubu bucuruzi, ariko ko ryoroheje uburyo abantu bashobora guhura no kugirana amasezerano mu buryo bwihuse kandi butagaragara cyane. Ibyo byatumye ibikorwa bikorerwa ahantu hamenyerewe bigenda byimukira no mu isi y'ikoranabuhanga, aho abantu bashobora kuvugana umwe ari kure y'undi. Ariko ikoranabuhanga si ryo ryonyine rivugwa nk'impamvu ituma ubu bucuruzi bukomeza kubaho. Mu bihugu byinshi ibibazo by'ubukene, ubushomeri n'ubusumbane mu bukungu biri mu bituma bamwe babona ko nta yandi mahitamo bafite. Hari abantu bajya muri ubu buzima bashaka uburyo bwo kubona amafaranga yo kubaho, kwishyura ubukode, kurera abana cyangwa gukemura ibindi bibazo by'imibereho. Ibyo bituma imiryango mpuzamahanga ikomeza kugaragaza ko ikibazo cy'uburaya kidakwiye kurebwa nk'ikibazo cy'imyitwarire y'umuntu ku giti cye, ahubwo ko hari impamvu zishingiye ku mibereho, ubukungu n'imiterere ya sosiyete zishobora kugitera cyangwa kugikomeza.
Raporo zitandukanye z'imiryango mpuzamahanga iharanira uburenganzira bwa muntu zikomeje kugaragaza ko mu bihe bitandukanye ibikorwa by'ubusambanyi bifitanye isano n'ibindi bibazo bikomeye birimo nk'ubukene bukabije, icuruzwa ry'abantu, ihohoterwa ndetse no gushora abana mu bikorwa by'imibonano mpuzabitsina. Ibi bibazo bifatwa nk'ibyaha bikomeye kandi bikomeje guhangayikisha ibihugu byinshi ku isi. Hari abantu binjira muri ubu buzima babanje gushukwa n'amasezerano y'akazi cyangwa ubuzima bwiza, ariko nyuma bagasanga barafashwe bugwate n'abantu babakoresha cyangwa se babacuruza. Hari n'abasanga amafaranga babwirwaga atabaho bagakomeza kuguma muri uwo mwuga kubera kubura izindi nzira cyangwa se kubera gutinya ingaruka zo kuwuvamo. Niyo mpamvu ibihugu byinshi n'imiryango mpuzamahanga bikomeje gushora imbaraga mu kurwanya ibikorwa byo gucuruza abantu ndetse no kurengera abagwa mu mutego w'ibi bibazo. Mu Rwanda kimwe no mu bindi bihugu byinshi, uburaya bubujijwe n'amategeko. Intego y'ayo mategeko ni ukurinda umutekano n'uburenganzira bw'abantu ndetse no kurwanya ibibazo bishobora guturuka muri ibyo bikorwa. Leta n'imiryango itandukanye ikomeje gukora ubukangurambaga bushingiye ku gufasha abantu kubona andi mahitamo y'imibereho ndetse no gukangurira urubyiruko kwirinda inzira zishobora kurushyira mu kaga. Uretse ibibazo by'amategeko n'imibereho, abahanga mu buzima nabo bagaragaza ko ubu buzima bushobora kugira ingaruka zikomeye ku mubiri ndetse no ku buzima bwo mu mutwe. Mu ngaruka zikunze kuvugwa harimo ibyago byo kwandura cyangwa se kwanduza indwara zandurira mu mibonano mpuzabitsina, harimo nka virusi itera sida, kimwe n'izindi ndwara zitandukanye zishobora kugira ingaruka z'igihe kirekire ku buzima. Ariko ingaruka ntizigarukira ku mubiri gusa. Hari ubushakashatsi bugaragaza ko bamwe mu bantu bakora uyu mwuga bahura n'ihungabana ryo mu mutwe, kwiheba, guhangayika bikabije ndetse no kumva baratakaje icyizere cy'ejo hazaza. Bamwe mu bakora ubu bucuruzi bw'uburaya bashobora kugerageza guhunga aya marangamutima bifashishije inzoga cyangwa se ibiyobyabwenge. Ibyo bikaba birushaho gukomeza ikibazo aho kugikemura. Mu bice byinshi by'isi, abakora ubu bucuruzi bakunze guhura n'ihohoterwa rishingiye ku mubiri, ku mutungo cyangwa se ku marangamutima. Hari abatakaza uburenganzira bwo gufata ibyemezo ku mibereho yabo, abandi bagahora mu bwoba kubera umutekano muke baba bafite. Ikibabaje kurushaho nuko abantu benshi binjira muri ubu buzima batekereza ko ari igisubizo cy'akanya gato ku kibazo bafite, ariko nyuma bakisanga bafite izindi mbogamizi zikomeye kurushaho. Bamwe bavuga ko igihe bagerageje kubivamo bahuye n'ipfunwe rikabije, ivangura cyangwa kutizerwa n'ababari hafi, ibyo bigatuma gusubira mu buzima busanzwe bibavuna ndetse bikabagora. Niyo mpamvu abahanga mu mibereho y'abantu bavuga ko gukemura iki kibazo cy'uburaya bidasaba gusa gushyiraho amategeko cyangwa ibihano. Basobanura ko hakenewe no gukemura ibibazo by'umuzi wabyo birimo ubukene, ubushomeri, uburezi budahagije ndetse no kubaka gahunda zifasha abantu kubona amahirwe y'ubuzima bwiza ndetse n'akazi kabafasha kubaho mu cyubahiro. Nubwo u Rwanda rwashyizeho amategeko abuza kandi ahana ibikorwa byo gutanga cyangwa kwakira amafaranga hagamijwe kugura imibonano mpuzabitsina, ikibazo cy'uburaya kiracyagaragara mu bice bitandukanye by'igihugu. Nk'uko bigenda no mu bindi bihugu byinshi ku isi, iki kibazo ntigishingira gusa ku kubaho kw'amategeko, ahubwo gifitanye isano n'ibibazo byinshi by'imibereho, ubukungu n'imiterere y'umuryango nyarwanda muri iki gihe. Mu mijyi minini nka Kigali, Huye, Muhanga, tutibagiwe umujyi wa Gisenyi ndetse n'uwa Musanze n'ahandi hakunze kubera ibikorwa byinshi by'ubucuruzi, ubwikorezi n'imyidagaduro, haracyagaragara abantu binjira muri ubu buzima bwo kwicuruza nubwo bazi neza ko amategeko atabyemera. Ibyo bikaba bituma iki kibazo gikomeza kuba kimwe mu bibazo by'imibereho bikunze kugibwaho impaka n'inzego zitandukanye. Abasesenguzi bavuga ko kugira ngo umuntu asobanukirwe neza impamvu iki kibazo gikomeza kubaho, atagomba kureba gusa ku muntu ukora uburaya, ahubwo agomba no kureba ku bimenyetso n'ibibazo bishobora kuba byaramugejeje muri iyo nzira. Kimwe mu bikunze kuvugwa cyane ni ikibazo cy'ubushomeri. Hari urubyiruko rwinshi ruba rwarize cyangwa rufite ubushake bwo gukora, ariko rugahura n'imbogamizi zo kubura akazi cyangwa se igishoro cyo gutangira ibikorwa byarufasha kwibeshaho. Iyo amahirwe y'akazi ari make, bamwe bashobora kugwa mu bishuko by'ababizeza amafaranga menshi mu gihe gito, bakisanga binjiye mu mibereho ishobora kubashyira mu kaga. Ikindi kibazo ni ubukene. Hari abantu baba bafite inshingano zo kurera abana, kwita ku babyeyi cyangwa gukemura ibibazo bibakomereye mu buzima bwabo bwa buri munsi. Iyo umuntu abonye nta yindi nzira abonye yo kubona amafaranga, ashobora gufata ibyemezo atari kwifuza gufata, yaza kuba afite amahitamo menshi. Gusa ntitwakwirengagiza ko ubu buraya bushobora kuba buterwa n'ingaruka z'amateka y'imiryango yasenyutse cyangwa se uburere bugoye bamwe baba barakuriyemo. Abana bakuriye mu buzima bwo kubura ubufasha, urukundo rw'umuryango cyangwa se uburere bubafasha gufata ibyemezo byiza, bashobora kuba mu byiciro byoroshye gushukwa n'abashora mu bikorwa bishobora kubangiriza ejo hazaza. Abahanga mu mibereho y'abantu bavuga ko kandi hari bamwe bakorwa no gushaka amafaranga vuba cyangwa se bashaka ubuzima babona ku mbuga nkoranyambaga no mu bandi bantu basa nkaho bafite ubuzima bworoheje. Iyo umuntu yifuza kugera mu buzima bwiza mu gihe gito cyane, ashobora kutabona ingaruka z'igihe kirekire zishobora guturuka ku byemezo afata muri ako kanya. Mu rwego rwo guhagarika iki kibazo, inzego za leta n'imiryango itandukanye ikomeje gukora ibikorwa byinshi byo gukangurira abaturage
cyane cyane urubyiruko kwirinda inzira zishobora kubashyira mu kaga. Hari gahunda zigamije guhugura urubyiruko mu myuga itandukanye, kurufasha kubona ubushobozi bwo kwihangira imirimo ndetse no kubereka amahirwe y'ubuzima bwiza ashobora kuboneka binyuze mu nzira zemewe kandi zirambye. Iyo umuntu arebye iki kibazo mu buryo bwagutse, asanga igisubizo kirambye gishingiye ku bufatanye bw'inzego za leta, imiryango itari iya leta, amadini ndetse n'ababyeyi, kubera ko iyo buri wese agize uruhare mu kurera urubyiruko, kurushyigikira no kurufasha kubona amahirwe yo kwiteza imbere, habaho amahirwe menshi yo kubaka sosiyete ifite icyizere, ituze n'iterambere rirambye. Ni muri urwo rwego u Rwanda rukomeje gushyira imbaraga mu kubaka igihugu, aho urubyiruko rubona amahirwe yo kugera ku nzozi zarwo binyuze mu burezi, akazi n'ubumenyi, aho guhitamo inzira zishobora kurushyira mu bibazo cyangwa kubangamira ejo hazaza harwo. Mwakoze kubana natwe, mbifurije amahoro atangwa n'Uwiteka Imana ihoraho.